Yes, kanonye mbifurize rero umugoroba mwiza, umugoroba umugisha, kuri wo two mu masaha ya nimugoroba, turi ku mugoroba rero wo ku itariki 14 z'ukwa cyenda 2025. Tugarutse mu makuru rero by'umwihariko, murabizi rwose hano tubabwira byinshi bigiye bitandukanye, ubu noneho ndagira ngo mbabwire yuko tugiye no kujya tubabwira byinshi biba bikomeje kuvugwa muri politike ku kibuga cy'imirwano, tukababwira uko situation ihagaze hagati ya M23 ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FARDC. Twirukanse cyane no sindi butinde muri iki kiganiro, ntabwo ndaza kuba ari jyenyine, ndaza kuba ndi kumwe n'umuvandimwe Winnie. Ni umeze neza? Ndaho ndashima Imana cyane. Umugoroba wakugendekeye neza? Umugoroba umeze neza nubwo hakonje cyane. Muri ano masaha nimugoroba rero dufitiye abakunzi bacu byinshi bigiye bitandukanye, ndagira ngo yenda nje ndaza kubabwira uko situation ihagaze mu bice byo muri teritwari ya Rubero ahitwa Mambasa. Imirwano ikomeye cyane yongeye kuba icumino mu buryo navuga ko budasanzwe mu bice byo muri teritwari ya Rubero, turaza kubikomozaho, turaza no gusimbukira mu bice bigiye bitandukanye tugere tubapudetinga mu mujyi wa Goma. Nahoze mbona amakuru by'umwihariko arimo aturuka muri AFC M23, turaza kubyinjiramo byinshi bigiye bitandukanye muri no mugoroba. Abarundi bagira kuri kompanyi zigera kuri 3 zimaze kwinjira mu mujyi wa Uvira. Ndagira ngo nawe tubwire ibyo muri ano masaha dufite kugira ngo by'umwihariko twinjiye muri ano makuru mu buryo bwihuse. Amakuru ahariyo ni menshi pe, amakuru yakomeje kuba menshi. Za Rugezi, Minembwe habaye imirwano ikomeye yahuje FARDC na Twirwaneho ku buryo bukomeye cyane. Ntabwo ari ibyo gusa, Tongo Rucuro imirwano ikomeye hagati ya M23 na FARDC nayo irakomeje kugeza ubwo abantu bakomeje gucika ururondogoro. Yego, Uvira umujyi naho ntabwo byacitse, noneho biracyakomeje. Amasasu yaciye ibintu, Wazalendo zasubiranyemo na FARDC. turaza kubikomoza. Umva ibintu ni byinshi. Uko mubizi rero, hano kuri Winnie Entertainment tuba tubafitiye amakuru atangaje kandi agezweho yihuse ako kanya. Uyu munsi wa none reka amakuru tuyahere hano muri Rugezi. Minembwe habaye imirwano ikomeye yahuje FARDC na Twirwaneho. Turaza no kuba tubyinjiramo 5 kuri 5, ahubwo ndabona hari inkuru hano rwose muri Tongo, ni muri teritwari ya Ruturo. Imirwano ikomeye cyane hagati ya M23 ndetse n'igisirikare cya FDL. Ngira ngo ndumva abantu twanabaha ikaze, ariko ako mbona ufite imbeho muri ano makuru, turaza kwinjiramo ufite imbeho. Amva hari akabeho kenshi cyane, ariko ntabwo ngiyewe mfite imbeho kubera ko abanyamurenge bakomeje kwicwa ari benshi. Ntabwo nareka kubavugira. Yes, no kuvuga ngo rero ni byinshi. Twe tuvuga amakuru, ntabwo tuvugira abantu. Ya reka tujye tuvugira abantu bari hirya no hino batari kumwe nabo, bamenye ngo bigenda bitaho bari. Yes, twirukanse cyane rero by'umwihariko amakuru yacu ntabwo turi butinzemo. Ari n'ibindi byinshi nahoze mbona byanditswe ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, turaza kuba tugarukaho. Nabonye reka tubanze turebe iyi nkuru. Ni amakuru menshi cyane arebana n'umutekano, politike na diplomasi, by'umwihariko tugiye kuba dukomozaho. Nabonye mu mujyi wa Uvira abarundi banze kwinjira ku kibuga cy'imirwano, bamwe na bamwe ngo bigendanye no kuba abanyamurenge barimo bagenda byicwa. Ngira ngo turaza nabyo kubyinjiramo tubabwire uko situation ihagaze. Nahoze mbona by'umwihariko mu bice byano muri teritwari ya Mwenga hari imirwano ikomeye cyane, ariko kandi hano mu mujyi wa Goma turaza no kubabwira yuko ihuriro rya Alliance for le Congo rya AFC M23 Twirwaneho ryagize Major Claudina ryamugize uyobora ibikorwa bya polisi yaryo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Ni amakuru rwose yatangajwe n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye birimo na Minembwe Capital News. Ni amakuru rero dukesha imboni zacu ziri hariya, ariko n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bivugwa ko impinduka zakozwe kuri uyu wa gatandatu, kwa gatandatu itariki ya 13, ngo byari ku munsi w'ejo z'ukwa cyenda 2025. Iki kintu cyo kuba Major Claudina yagizwe umuyobozi wa polisi hariya muri biriya bice, ubona atari ikintu cyiza. M23 yafashwe, urabona ko na polisi yatangiye kugenda igirirwa icyizere mu bice bigiye bitandukanye cyane rwose. N'abadamu batangiye kugira ijambo. Oya, ariko n'ubundi ni ibisanzwe buriya M23 buri kimwe cyose ikora, n'abadamu nyine baha ijambo, ubona ko muri guverinoma yabo barimo. Noneho byageze no muri Congo. Ibi biraza ubundi gufasha iki bwana Winnie? Biraza gufasha iki by'umwihariko ku bijyanye n'imiyoborere mu nzego zigiye zitandukanye muri AFC M23? Ibi biragira impinduka nini cyane cyane uhereye ku badamu. Baraza nabo gutangira kwiyumvamo icyizere cy'uko bashoboye, babasha kwirwanirira bagatsinda nabo bagize icyo bifatanya na M23. Yego, ariko n'ubundi abadamu barimo.
uretse yuko wenda hari abatari babyumva ariko nyine urumva uko byagenda kose biraza kubafasha. birabafasha cyane. Mm. Izi mpinduka rero zakozwe muri AFC na M23 Aha. iheruka gutangaza ko abapolisi bayo batangiye gushyirwa mu bikorwa byo kurindira abenegihugu bo mu bice igenzura umutekano usesuye. Urumva yuko nyine ari ibikorwa by'ubugizi ahubwo bagire banabashyira no mu mihanda n'ahiye hose tubabone ibintu bigenda neza. Usibye kuba rero M23 ikomeje gukora ibi bikorwa, ni nako inama zigiye zitandukanye zikomeje kugenda ziba mu bice by'umujyi wa Goma, ndetse izi nama zikaba zikomeje kugenda rwose zireba neza ibyo abaturage bagezeho ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Urumva ni ibikorwa byiza by the way. Yenda reka tuve muri ibi bice by'umwihariko tuve kuri ino nkuru duhita tunagaruka gato ku kijyanye n'amakuru arimo aturuka mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko bya hano muri mujyi Uvira. Abarundi benshi wabonye ko barimo baratinya kuza by'umwihariko ku kibuga cy'imirwano hano mu mujyi wa Uvira kubera ibikorwa by'abanyamurenge birimo by'ubwicanyi bw'abanyamurenge n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda burimo barakorwa hano. Ese kuba abarundi batarimo baraza, ndagira ngo iki kibazo tukinjiyemo neza. Byaba ari uko General Neva n'ubundi ngo abarundi bo mu bwoko bw'abatutsi aribo yohereza hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nabo bakaba bafite impungenge yuko bashobora kuza kwicwa? Ibi bintu bimaze kugarukaho kenshi, twamaze kubimenya ko Neva ari cyo kintu yitwaza, agenda yoherezamo abarundi bo mu bwoko bw'abatutsi. Ibyo rero ni nabyo navuga ko dushingiyeho bishobora no kuza gutuma igihugu cy'u Burundi nyamuneka gikomeza kugira gute, gikomeza kwanga kuba cyakohereza rwose abasirikare by'umwihariko hano ku butaka nako abarundi benshi baza ariko ntibagereyo kubera ikibazo nyine cy'umutekano, navuga ko ari muke mu buryo mwese cyangwa ubundi. Reka dukomeze rero by'umwihariko dukomereze, reka twigire muri Uvira. Uvira ntago nagenda njye ntayivuzeho. Ni mu mujyi rwagati aho amasasu yaciye ibintu Wazalendo zasubiranyemo na FARDC. Yes, no kuvuga ngo Wazalendo zasubiranyemo na FARDC. Ngira ngo iyi nkuru nanjye nahoze nyibona, ni inkuru yahoze itangazwa ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ndetse Wazalendo ubona yuko irimo irasubiranamo na FARDC ku rwego rwo hejuru, ariko n'ubundi bakaba bapfa ibyo baba basahuye cyangwa se ibyo babibye, ugasanga nibyo barimo baragenda bahanganira muri rusange. Ariko ngira ngo ndabona hari drone irimo iramamagara, wagira gutya tugasuriza aha ngaha, noneho ibyo bindi tutavuze tukaza kubitegura mu masaha ari imbere nabyo tukaza kuba tubibagezaho. Nta kibazo bwana munyamakuru. Urakoze cyane.